Wa mwana we, menya inkuru, nahoze ndeba ifoto. It's written all over your face. Yanditse byose mu maso yawe. Wambwiye Secret n'iriya banga you've been wampishe? hiding, and who's gonna take my place? Ninde se uza gufata umwanya wanjye? Seen it come. Gusa nagomba kubibona ko biza, kandi nkanasoma n'ibimenyetso. Rero ndakeka byarangiye. Can't believe that I Sinshobora kwizera ko nongeye kuba umuswa. thought this love Natekereje ko uru rukundo rutazarangira. Naba narabimenye nte? Ntabwo wigeze umbwira. Sinshobora kwizera ko nongeye kuba umuswa. Nanjye natekerezaga ko uri inshuti yanjye. How was I to Nabimenya nte? Ntiwigeze umbwira. Baby, Mwana, you should wakagombye kuba warampamagaye when you were lonely igihe wari wenyine, to be there. igihe wari ukeneye ukomba mpari. Savvy Ubusanzwe gave me too many chances. ntabwo wigeze umpa amahirwe menshi yo kukwereka uko nkwitaho. Should see, Gusa nari nkwiye kubona ko biza. should have read the signs. Nari nkwiye no gusoma ibimenyetso, inzozi zose. It's Gusa ariko byarangiye, mwana. that I'm Sinshobora kwizera ko nongeye kuba umuswa. Gusa natekereje ko uru rukundo rutazarangira. Naba narabimenye nte? Nta n'ibyo wigeze umbwira. Sinshobora kwizera ko nongeye kuba umuswa nanone, kandi natekerezaga kuri inshuti yanjye. Ariko se naba narabimenye? Nta n'ibyo wigeze umbwira. Ndacyari Uwingabire Jean Bosco. Ku bijyanye n'ububabare n'amarira. Yaba mbishoboye, nasubiza inyuma umwanya. I should have seen it, Nari nkwiye kubona ko biza, read the kandi nari nkwiye no gusoma ibimenyetso. Gusa ariko ndakeka byarangiye. Sinshobora kwizera ko nongeye kuba umuswa nanone. Gusa natekerezaga ko uru rukundo rutazigera rurangira. Naba narabimenye nte? Nta n'ibyo wigeze umbwira. Sinshobora kwizera ko nongeye kuba umuswa nanone. Gusa nanjye natekerezaga ko wari inshuti yanjye. Ati naba narabimenye nte? Nta n'ibyo wigeze umbwira. Nizere se ko nongeye kuba umuswa nanone? Ati gusa natekerezaga ko uru rukundo rutazigera rurangira. Naba narabimenye nti? Nta n'ibyo wigeze umbwira. Yes, reka nshimire abantu mwese mwafashe akanya mukagenda mudutega amatwi. Ino ni channel yitwa God's Grace. Hanyuma iyi ni indirimbo yitwa Fool Again, cyangwa se umuswa nanone. Turimo kugenda tureba ya Westlife. Hanyuma reka ngiye mbabwire ngo see you next time.